No. Ahora niki se kumuntu avuga atarabona mwabaje ni. Ejo ndi bavuga ngo nta modoka yemere kugenda nyuma saa 6 z'ijoro. Nge mpinge nigire ndigabo ngo nzataha ejo mu gitondo ndi Kigali. Noneho mu gitondo hagere nzinduke ntoge fresh mvuge ngo ndagiye ndatashye ubu ngumucyaro. Ngere mu nzira nsange nta modoka iri guca n'abantu ntabo. Mvuga ati noneho ndapfuye narigenje. Noneho muri ako kanya mbona igikamyo kiri gucaho. Kandi ibyo bikamyo narinzi ko bijya mu ntara. Nshaka uburyo niyegeranya mba nkinazeho batari kundeba nyine turakomeje tutararengana metero 500 mbona igikamyo kirahagaze ngo naho bagiye ndavuga nti buryo inyenda iri bupfa ibiti byose biranye n'ubwo bishaje kugenda gute nyine buretse story yose nyirangize urabyumva uko byagenze none ubwo nyine urumva ndenzaho ngaho bakimara kumparika aho ngaho narebye nyine ndavuga ati nta kundi mba ndakandagiye rero sasa n'igitsi cyanjye ndakandagira umuhanda nkwati bigeri ndawuhati migeri ndagenda bo babunyiriyeho inzara inyota mbura naho ndyama noneho re saa 6 z'ijoro bitotsi byananyishe nihengeka ku gipangu cy'umukire noneho hashize nk'iminota nka 20 umukire asohoka agiye hanze kwihagarika ahita mbaza ninde waguhaye akazi yego ntangiye ndebe hejuru nk'imifuka y'ishati iminota ibiri itarashira panda gari ngiyo inshyi amatwi bari bayamene noneho ubwo ngugomba ndakase banjyanye kuri sitasiyo nkigerayo iminota ibiri nayo mbacitse nanjye ndibandi nta muntu wundi wafunga umwana w'iryose noneho ubwo mba ndabacitse ndakandagira naje iminsi ibiri ngenda noneho ntago nongeye kwibirwa mvuga ngo ndashaka aho ndyama cyangwa ngaho mbwa ibyo kurya nginzara reka ibyo wabyumva n'ukuntu bari bankubise bankomye ngo inzara yanyishe njyewe buri mwebwe mwumvisha muri kwivugisha nginzara yanyishe umuntu akaza yagukoraho ukitatsa nakibuka n'urwo rugendo nakoze iminsi ibiri mpita mvuga ati abantu mwaradabagiye mukaba muri aho muri guseka njyewe mutazi struggle naciyemo njyewe sibyo urwo rugendo mu buzima bwanjye no mu mateka sinzarwibagira uzi igiti nari ubu ngubu noneho ku bw'izo mpamvu abapolisi aho yaba ari umuntu ushinzwe umutekano uwo ari we wese yaba ari muri metero 10 yaba 100 uko aho mura mba mbizi umwenda imyenda y'abashinzwe umutekano ahantu hose yabiri ikinyegeraho gake nko muri metero nka 20% mpita mbyumva banagiye kare n'uguhita babona iki imyenda n'ukurambika inda ku muyaga mbese njye nta ubu ngubu kumfata byaba bigoye kabisa byaba bigoye nko kwa kundi wumva nyine ngo urwageze urwawe rwose impunsi ntago wawurenze naho ubundi nta muntu wamfata nyine ushinzwe umutekano nta makosa ngira ariko nyine urumva ibyago byambayeho kwinangira umutima ngo ejo bundi kutumva ko numva wahurutse umuwaje kubaho cyangwa azanza mu n'ibitaro mfasha kabikajya hese shako nambwe igira umushumba wavuze ko naryamye ijoro rimwe nkabyuka ahubwo ndi mutaraga ndi gusimbuka yewe ngo nambwe igira iki imbeba cyangwa ipusi se bye bigira umushumba byose ndibyo kuko mbirusha gusurviving nge ngira umutsi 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 w'igitsi se cyangwa w'ugutwe aho ngaho kinya filimi imbwa ishobora kumara ibyumweru itarya aho maze iminsi ibiri utari ntiwahita kupfa ubwo ari filimi itarimo montaje nk'inshinwa cyangwa ibihinde nabivugishije ururimi rwanjye urumva naba nkabije koko uzi imisozi bibaya nambutse mwajya mwumva ziri kubera ku muhanda inama nabagiye nuko mwatamukigira mu rugo batari abatwara stay home no stress that's my idea avuze maridia mukacuru idea ngabonye abayobozi hari ku muhanda niko avuze mu cyongereza yesu ko nta n'ikibazo da ubundi sa nuko turi hafi mu rugo abayobozi badufata reka njijo kirenzira we garuka singabariya No. Kuna mu muri mu police soldier da sosipis ufite ngo nokutambaye uniform nyereke ikarita akazi nibi wari ubitwaye police kitwara abantu itwara ibintu byawe kadure kuraka
Kabona twambe civil kagira tubeba civil. Ushinzwe umutekano se? Ko namu murayo mpa tugezeyo. Yesu. Nu fite, nu vina curator. Ce te vana sa nici? Hai cine umbana? Nazinguri cine sozi o sa ne ambuki bivaja. Zicu are cei doi sangeva fatici, nu indebe de cine fite. Sa avuze nezucale ca cuvugu sanu. Uri radio. Radio si bunie. Conanga magambo jau. Vundi sa hai cine abonie. Ii vei nandje natura guevor. Si modacar cu nici unu nu ceva dizi modoc. Ce se bara ceri ce? Ii va ceri jaru conibor. Oia sufitici. Bacumugane koko nginjiza ibaza cyane katugende gisigaye so gusaba ahubwo nokwiba Ebuni je twagende n'ubundi nta kintu kiri kuvamo nyirukwawe nanye nyirukwanje eh nibyisemo umva umva uratse ngubwire kase kandi kagiye kumbwira iki bangu kumbwire Se kombona ugenda wunamye nkaho giye kwibigena cyangwa nkokora nibyo bintu byose wabyi. Kise ni ndwe kuvuga ko ngiye kubyira. Ni kina bonase. Uragenda wunamye uri tu cyangwa uri gitere kari cyo cyuno mu kigana hagara. Yesu. Virikana ahubwo ngira ikimagariki. Bundi byo ngivyo nibyo bikugenza. Kingenza nta kindi wana. Byamatungo giye kuba byikore. Ahubwo ngo nawe ikindi wakiba byatuma atakugendaho. Tukuruza nk'amazi ajya mu mwobo ni ndwe kuvuga ko ngiye kwa matungo. Gihora bana ndwe kwa matungo. Genge kwibira ibisheke. Eh, yo duru ninzi mawobo. Ahubwo reka nkurikire tujyane. Nkurikire ujye hese kare hafa hanga. Eh, reka mutekereza hanga uzane bibiri ijya kimwe na urugice. Cyangwa uzane bitatu nge ndye bibiri kubera ndu mwana. Ukujije uwana nge wagiye kubica ahubwo mvira mu nzu. Eh, no fuck. Sibyo, iyo nama ndayikugiriye. Umva ikindi. Niba gufata, nonkiremo. Ari ukumva n'ikindi. Nu va gufat. Nu e zambor să nu tirăm. Kira amazina yawe abiri umuryango wawe n'amazina yabo kugira ngo menye inkomoko yawe. Surumva navuga gute nicyo kirenge wankandagije mu nda nakoka gasigemo akamazemo. Urumva navuga nka radisamira koko. Gese ibyo nkubajije. Kojira amazina yawe abiri kugira ngo menye isekuru n'igisekuruza. Reka nyine maguruke ndabikubwira rwose. Eh, kira vo. Giravo. Harya wambazaga iki? Nina babiri n'igisekuru cyawe kugira ngo menye ahantu turuka. Niba mwarishwe n'inzara cyangwa ari ingeso. Singese nzanya ahubwo n'inzara. Inzara iracika ariko ingeso nicika. Banyita koro mwene koro jovutse kuri korode mwene kazi. Asubwo ni bavuga neza utavuga nk'usamira koko. Uziko ibyo bavuze byose numvishemo koro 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 gusa. Ubwo si ubunebwe n'inzara niyo mpamvu nitwa koro. Kurya kwanje byasigaye mu nzozi gusa. Yewe nibyo. Waruje gukora icyangaha. Sinarinje kwiva cyangwa gukora ikibi cyose sinarinje kureba ko muzi gucunga umutekano w'ibintu byanyu Yesu eh wabibonye ngaho igende yewe reka nirukaho Nu, oh no!
kumbwira witonze murajya yewe se harundo hetse se none huje gukora iki nje ubunda hano ngiye kubiye batankubise cyangwa bamvune banzi ko bazi ko ntari bugaruke niyo mpamvu ngarutse ndebe ko uri bubyita eh ngiye mbyitaho ngahomba barira kabisa nabibonye ibyo zavuga uri mu kagare Yesu